Tuzicupa mwongera irindi arambwira ati umukobwa wanjye nuri mu urabonye karabaye cyane uhisuza bikukambwira ni ukanzani abo nakuwa muhungu yawe ubone yaguze Bereza kara kanores. Chani sawa kabisa. Kafunga. Ndio atusoma kurushugana wakana. Ari firigo reka nyumva ari tuzagura muri no minsi banomba gakonje ntawe uzaba umuntu w'umugabo muraho yemusha kabisa muraho seko mutabo muraho muraho mzee habari muzuri mwana kawabuzera ingari mzee mumera akantu ko kunywa mumera akantu ko kunywa muzee akantu agaci akanditse muzari ngo muzee bamwakanda mzee amakuru ni nase uri gushira icupa kumeza wowe kuri foto ndabisoma mzee si koza sana koza Ndogira ryo amwanga mzee nanjye koza murakoze bana mwese mzee nahi ibigori bireza Hombaze by'ibigori simbi mzee hamwe neza wowe wibera mu gazere wibera mu gatu ariko ni nabyo ko wakoze kera se ugomba kunywa agacupa ariko mwana cyari umuntu yakoraga neza bamugabiraga yagajura y'imana ariko reka mubwire mwana inka zanjye rwose zarwaye indwara ya kirabiranya zose zarapfuye zarashize ariko mwana ikindi kintu nsigaranye sigaje kugura umukobwa wawe kuvuga wowe uri kuvuga amazi ndamuguha uzaze n'izindi kandi twese tuhari kuri izindi ebyiri ndamuguha wamburanye iki waba umugeni ukamburanye iki oya nta kibazo ndamuguha ni umwe w'imfura ariko uriya witwa ishefu kaba karangije amashuri tayari umaze kubona umugore ngere nakubwiye aha hantu ni neza muze umwe bakongere barabibye ntabwo umukobwa wawe nanjye ariko muze wari kunywa gukebuke reka muze iriya yanditseho inyenyeri gusa n'icyo ari kuvugana oya ntabwo ari iyo yanditse u Rwanda mpereza ubwo yanditseho u Rwanda yanditseho inyenyeri iriya y'icyatsi kibisi cyarwatsi mpereza ndetse kwipfundira cyegira wambwiye mpereza n'iya itsindagira urukundo sha itsindagira urukundo yego sha hari n'amaho niyihe iriya y'umweru ese muze ko impano zimaze koko arabimara aka ni akamukecuru uzabona n'umwana nyina yaratabizi ngomba kumukunda wagurira umucuruzi sinabona uri kugurisha niko kagurisha ka indagira
njyewe ubundi umuntu nkawe ucuruza bagomba mu guhinga ariko ufite ibibazo wowe uri gucuruza ugatubwira ngo tukugurire kandi wowe uri gucuruza naho ubundi buze reka mwana reka ntabwo tuzongera kugaruka aha ngaha kubera wowe wahesha niko aka gahungu ko ntabwo uri kubona kanje mu maso nakara hepfo kwa makamari Gisha ntabwo twari duherukanye. twaraburanye Iminsi wariburishije. n'akazi peti yangu n'akazi Akazi kawe kameze nawe wese byibuze urakabona nibura. ngenda higa bikavamo Birashoboka kabisa. Basi Ni kakandi dore ejo ugakora ejo ntukore nuko nyine. nta kibazo buriya buhoro bigenda bikunda bigenda bikunda ariko muri make iyo kabuze kaba kabuze iyo kabonetse Cyane. kaba gahari Ni bya bintu nyine bamungane noneho harakomerutse kubona ejo bundi mubitana n'umuzungu umugiye gusobanura kuzansemurira umuzungu igifaransa se ndakizi keretse nkamwe mu kwisi ndabizi ibintu byawe n'icyongereza ni icyongereza ni iby'iki gihe nyine urumva rero ntabwo nari bubishobore oya ni ibiki cyane umwana abonye iki se kandi nabibonye nta kindi kintu yari kubona agatangara abasore mwokabyaramuca vuga ngo abasore biriya ntabwo bishimishije ariko abasore mwokagira imana uyu mwana aracyari mutoya niyo mpamvu ariko wa mugani w'uyu mwana ndabona umukobwa asa neza asa neza asezwe uzi ko imana ijya kurema ikabanza ikitegereza pe ntabwo aho mubonye bose mu bitabo batari banibasha yaratarangira ubona namuyobewe nanjye wakitabye se ngwino hano ngwino kibona maze iminsi mbona wiyumva ari n'igisheri cyawe komera gisubize bano bantu bite byawe usigura nsoza gutya abajama salama neza saba kapo sawa mbese turuse sha no musheri wanjye ariko se umusuhuze gahoro mwana no musheri wanjye umusheri wanjye nubwo ni umusheri w'abandi cyane rwose bitese mwambwira icyo mumagaye ariko nta makuru ufite wowe urayafite tubwire yawe afite se ubwo se burabiheru yadusobanuye ko uretse gato muhamagariye kunganira cyangwa ntibakajya bagutera stress ntabwo mubiheruka se ntabwo itangazo mwaryumva ntabwo babyumvise basobanura iyo na bodiga banza banza ahubwo ariko mbibabwire nawe don't touch ni iki munshakira barimo nyine ndagira ngo mbikubwire nabo bari hano ejo hatazagira bagira inkuru rero muhungu mwiza ejo hatazagira agahungu aho se kusa ushaka kugura ushaka kurwana ariko ushaka gusimbuka ngaho tubwire bose bamwita kamarazi ejo ntabwo zibyaba naguze icupa mwongera irindi arambwira ati umukobwa wanjye n'uri mu karabaye cyane uyu bamwita turabutashye bagutwaye umwana wowe oya ni igisazi kimwe wanyoye icupa njyewe tumutege amatwi twumve bari hayende oya uretse tumutege amatwi twumve bari hayende bari hayende bari hayende ntambwira ati jyana ndamuguhaye yego nubwo maze kumuguha none ubwanjye nabyumvise warihaye sha warihaye sibyo nakubwiye murimo murakina n'amayikipe mutazi rero ukuvuga ngo uyu nguyu yarangije gupfa karabaye icupa ariko umwana w'umukobwa nkurikije uko mubona ntabwo bamuka icupa ntabwo byashoboka n'ikazi muri numva wajyana filime muri kunkinira sawa bro ushaka kuba wibeshye oya ni ibyanjye ngaho se reka ngende numva ntazi ibyo muri mu bwo gusa tumuhobera kugira atazana kugira ngo mutazanamira ndagukubita ntunkurikire muhobere sha mwana tuzagufasha kubuza kwishyira uruwandogoye wowe muri iki gihe none uteye ubwoba ntazagira n'umuntu umenyera kuko natanze ayanjye ushaka iki kuri njye surifuza iki kano kanya uvuga kuko barakumaza wowe urukundo reka kubigira intambara njye nigenda gusetsa mu suku umuhobe
magambo make turebe. Wagiye ugenda gukubita. Mu magambo make. Ndagukubita. Bitire ku icupa ryawe. Asa yaranabitanze. Ibyo by'amacupa uwo mwaka uwo warihereje genda ubimubaze. Uwo wabihereje genda ubimubaze. Ndagukubita. Umutipe arasobanutse. Aza gafite nako yize. Yakaze bagaragaye Shakiso nuko wabaye. Ako suko muri karitsiye. Suko mobe. Uyu mutipe ari mara. Mwene bivaye. Skoro. uransekeje rwose umva reka nkwereke uranyishe cyane Njyewe wowe ubibone. Utegereje urukiko se ngaho bikore turebe. Utegereje urukiko. Ngaho sawa mwiri. Utegereje urukiko ngaho bikore turebe. N'umurikire. Utegereje urukiko se. Itonde muhobe. Kandi baramwira guteka mutwe. Ayiwe, cyane bamutonda naguhobe. Uri gusaba imbabazi se umukobwa Uri gusaba imbabazi nawe nawe. Asuye kunusa. Kumwana zanjye. None ubura kunusa. Yada follow. Afoloza. Musengo. Karame. Ninyi buranaye. Nimbura nagatesi nzabura na mirongo. Wanezerewe cyane ariko byagenze gute mugabo mwiza. Muraho. Aho umugore mwiza daforoza. Akazuba zuba ko mu museso. Uzi ko izuba ritabaho ari wowe kuzajya umurikira isi. Maye nka ngiye kuba nicaye hariya. Uzahasanga tuba tuganira. Nezerewe rero. Umunsi nagize ibihe byiza. Nagize ibihe byiza rwose. Eka sika hano tube tuganira. Nirwe mutesi ko ndeba banezerewe. Umeze se mo bebe. Meze neza. Nakuru. Ariko mana we. Uri Imana irarema n'ukuri Imana wanezerewe. Imana yakureye uwe mbyari umukobwa mwiza gusa igitangaza igitonore igitego batunya umva uriya mwana wagira ngo avuye mu ijuru niwe abahanuzi bahanuye wa mugore niyo mpamvu nzahora nkukunda iteka ryose nawe isi n'inyenyeri byahanuka bikava ku ijuru urukundo rwanjye ntizavaho n'akanyagute na gatoya. Urakoze mugabo mwiza twakongeye tukabyara undi ariko tukabyara undi nta kibazo ahubwo nkibutse reka reba nagukoreye militipurize neza urukundo ngufitiye nahandi reka nanjye mbanze ariko mwumve nawe reka dusangire mugabo mwiza nanjye ariko ndagukunda ndagira n'ukuri ni ukuri kw'Imana ndagukunda reka nkongere umugabo wari mwongere nkongere urakoze cyane urakoze ryoshya nk'isigara ko wanezerewe ariko mwiriranywe na bandera sha ngeze hariya umukobwa wacu inama umwimire Mwiriwe papa. Mama mwiriwe. Mwiriwe gute? bite mwana we isheja mfura yanjye hobe mwana wanjye usa na sko Usa ko nawe gwe neza habaye. usa na sko sha usanze ndi mu gutongana uzi ko yakaye mwana wanjye Ibintu bisaruguru ni biki? Mwe n'ibihungu by'ibirara sinzi ngo harabo guri icupa ngo ni biki no kwisaruguru. usanze ndimo ntonga Inzoga nkwe yozi guzi yayo mafaranga. ugiye kumbaza iki Ni biki harugurega mwe n'abahungu baramagarika. abahungu Yego. bangahe se Harimo agahungu kazinze ubusatsi sinzi uko nako yambwiraga kaga ngo wanywe inzoga kakuguriye. nese mwana we umuntu yakugura inzoga ukayanga yagura inzoga urangije wo muhiki. Uba muhaye iki? namuhaye umuntu Fasha n'umufasha. Abahingarizeho neza ntabwo ndi kubyumva. bikubwira jewe ndumva nanjye byanje Ngo byagenze bite ngo wamuhaye inzoga? reka nayo kuganira na nyoko aretse tukabona twiga Oya abantu sobanura wamuhaye inzoga we yaguhaye inzoga. Wowe umuntu.
none ibintu bise ngo wampoyemo inzoga ngo ibintu by'amacupa y'inzoga ni ndakuko asura umwana wanjye nzakwanywa yewe nanjye byandakaje ntabwo turi kumvikana neza nibyo byagenze gute mwana none mpamye ko ibiraro doya ruguru bimbeshye se ntabwo byaba ibyo bintu wewe byabaye arimo ari kubintekerereza yakubwiraga arimo abintekerereza kuki kubihakana wari urimo bimbwira ndi kukubwira oya nabona ngo kubikora none se ndakubaha ariko nibigira mu mafuti nkayo yose wakoze twarwana abisi uko ameze gutyo nanjye nakwa inzoga icupa ry'urwagwa wararibuze wararinyetse ndarikwima ku buryo nk'urwagwa ko hazabimunguza ariko oya papa mfasha zibente na zimene yabikubwiye mama yari arimo abimbwira ndimo ntongana nawe ambwira ngo ako gahungu kakandi kagasazi yambwira ijyanye ariko ndamubwira ngo ni agasazi ni akajura kariba niko kiba abantu niko yakubwiye ko yari atarabigeraho uhise uzabi kukambwira niwe ukanzaniye abo nakuwo muhungu yawe nibyo yaguze kumureka ntabwo wambaye amafaranga kugurira inzoga cyangwa kurya inzagwa ndakuvumye muciye mu nibyo ngo niyo inzoga wambaye amafaranga akugurira icupa ry'urwagwa